Kuki muhugiranye torero? Kuki muhugiranye torero ry'Imana? Kuki muhugiranye, muhugijwe n'iki? Niki gitumye murangara, mukarambirwa gukomeza urugendo, mukibagirwa yuko rufite iherezo, mukarambarara maze mukarambika, maze mugaha Satani ibitugu kandi cyari igihe cyo kumurwanya? Kuki muhugiranye torero ry'Imana? Ako gahuge mugatewe n'iki? Kuki mwicaye ahaticarwa kandi ubagenza atari kure yanyu? Uwo ni Satani, se w'ibibi, ushaka kubicira umumaro ngo babuze gukomeza urugendo, abateza ibitotsi byo mu mwuka, maze musinzira abiciraho. Banyamasengesho, muri mu biki ko mwibagiwe inshingano zanyu? Mwicaye mu gahuge k'intege nke, ibitotsi nabyo biti ndahari. Amaso yanyu abarahumye, nimwongera kureba imbaraga z'Imana, maze mubona ibibatera ubwoba. Muratangira mwihimba amazina, bamwe bati ntako ntagize, abandi bati nzaba ndeba naho Imana, n'ibindi byinshi, maze muraryama murasinzira. Banyamasengesho, nimwe mbwira, mufitanye urubanza n'Imana. Mwari moteri y'itorero, murangije mubura amavuta, maze itorero ricura umwijima. Murangije mwigira ku musozi ngo mugiye kureba uko bizagenda, mwicara mu gahuge ko kutizera, maze bwo batura muri mwe, kuvuza induru n'ibindi byinshi, maze murasinzira ubuticura. Maze se w'ibibakubita agatwenge ati buriya itorero ndarishoboye, ngiye kubinjiramo njyemo imbere, niyambike umwambaro wo kwiyoberanya, nzajya mbereka ko nsa nabo, nzimenyekanisha uwo ndiwe rwose, nzajya mbatera buhoro buhoro, bateze ibyaha bitagaragara, maze mbabwire ko nta kibo bitwaye, ubirambyemo mufate mpiri, mushyire ku mugaragaro bamumenye, maze abanyamahanga babakobe, abandi nabo bacika intege bati ninde uzarangiza uru rugendo? Nzabatera niyoberanije cyane, maze mbateze ubute n'ubunebwe, maze gusenga babihararukwe, maze mbereke ko nta kibazo, kandi uko bahunga inzu y'Imana ariko bagenda bashyiramo imbaraga, maze ntangire mbakoreshe babe mu nsengero ari abakozi banjye, buzuze umwuka wo kugayana, maze baharabike umurimo, maze itorero ricike intege, bareke kongera gukumbura ijuru, batazaritaha nanjye siniyangaga. Numva Satani akomeza avuga ati ubwo abanyamasengesho tubacogoje, muze tujye mu bayobozi, tubateze kuyobora bihimbaza, maze barwanire icyubahiro, babe mu murimo utabarimo, nta gusenga, nta gutesha, bigishe ko umuntu azibarizwa, maze tubabwire ko basizwe amavuta bazaritaha nta kabuza, kandi byahe biragatabwa. Numva umudayimoni witwa Kanyota ataraka cyane, yivuga ati njye ku rugamba sinsubira inyuma, nzibasira abagabo n'abagore, bateze inyota ibice cyane, bace mu bitaramo by'amasengesho, bateze gutaramira mu kabari, maze uko banywa barusheho kunyoterwa, ingo zabo mbe ndazishoboye, maze imitima yabo yibere mu kabari, maze mbahe ikamba ry'ubusambanyi, banyure inyuma y'abo bashakanye, amahoro mbe nyakuye mu ngo zabo, maze hehe no gukumbura iyo Mana. Maze Satani araseka cyane, abwira abandi badayimoni ati urubyiruko narwo ntimurusige, bateze ubwibone n'amarari, kwirarira no kwirata, ubusambanyi n'ibindi byinshi, maze mubareke babe mu nsengero, ariko mubabuze kubyihana, mubabwira ko ari ukwikoza isoni, maze abo mu itorero base n'abacu, bigana imigenzo yacu, bavuga yuko ari amajyambere, kandi byahe biragatabwa, kandi tuzi ko ari ikigwanisho twitwaje. Maze aho narindi mfatwa n'umubabaro, nsenga Imana nyibaza nti mbese wataye ubwoko bwawe, umwandu wawe warawirengagije? Kuki twasinzira ubuticura, umwanzi wacu akatuvogera, akamera nk'aho akurusha amaboko, tukaba duheze mu rungabangabo rwo kutamenya iyo tuva n'iyo tujya, kandi Yesu yaradupfiriye ngo ahari natwe tuzabeyo? Numva insubiza n'ijwi rituje ngo nta kizabuza ibisitaza kuza, ariko ubizana azabona ishyano, kandi nk'uko itababariye abantu bose batayumviye, kandi kutayumvira kukiturwa ingaruka, niko n'ubu itazababarira abatazumvira umwana wayo. Ariko hari abantu yisigarije batarapfukamira Bari, niyo mpamvu itorero ry'Imana rikiriho. Numva Umwuka Wera ambwira ati hasigaye igihe gito cyane, kandi uzaza ntazatinda. Maze ntangira kurangurura mbwira itorero ry'Imana nti iki ni igihe cyo gukanguka, mukozi ku murimo n'uwo yemera, nari umugabo ntihabwa intebe. Soma Ezekiyeli ibice 3, 18 ugeze kuri 20. Niba wumvise ubu butumwa, kumva hari icyo wakora, haracyariho ibyiringiro. Yesu aracyari ku ntebe y'imbabazi kandi ateze amaboko. Ntawaheza, ntawe yanga, kandi uyu munsi ni wo wawe, kuko iby'ejo bibara b'ejo kandi bucya bucyana ayandi. Nimuve mu gahuge twite.